Ugiye umuntu anyibwire ngo nakugize umuntu munini komeza life yawe urumva nyine we yumvaga ko ibyo yamfashije ari cyo gihe ngo nanjye ni pape ni mami yego urumva gihe ngiye nabigusubije numva ariyo marangamutima yanjye koko nabisubiramo ko kiragiye aribwo nabyumvaga ako ntabwo numvaga ibintu byacu nta garante none se yaje kuba igipine se nyine muri make mani umva se muvuga neza we ni mwiza we yararyamye uwabandi ngo ntago ajya abyuka ngo kandi ngo yaryamye ngo ntabwo urujya umubyutse kandi twe twavuganye kuri telefone bro tubona kuri telefone ati ngwino unsangana gutya wari projet yari afite by the way ngo y'amapranka n'ibiki nuko nayo yahiye ngo yari afite ama projet y'amapranka n'ibiki kubera ko ngo yari umustar ngo ntabwo ari gukoresha itura kijya gihe Patino yaratwikaga mani ntago ari kujya ntabwo mwari bimwe yo kuvugana tubyeme nazaga ikaba yari kuri moto nose reka nkubaza akabazo gato uri ngo nkubaza akabazo gufasha kankubaza akabazo gato buri ngo yo ubu aka kanya nta bantu bakuvuga nabi ngo wanze kubafasha oya genda gake hari ukuntu buriya ngiye kamubwiye sa ngiye nshaka kuba oya nifuza kugufasha sibyo cyangwa wenda mbona nyine bitari bushoboke nakubwira ngo ntaribi wowe man we keep moving komeza ugerageze n'ibiki byose hari ukuntu umbwira umuntu nabi ukamukomeretsa cyo ni kimwe hari n'ukuntu ukatira umuntu ariko mu kinyabupfura unamuhaye wese ngombe ibyinuze ngo umufate ibintu byatari ngo mwubaye byatari ariko nibura ufata ukavana umuntu ukamuvana ikabuye man ukamuzamura urabizi yabagarugura hejuru za Nyamirambo hejuru kurya nyuma man ukahajya utwite tiki urabizi kubona amatiki ya moto byabaga ari insazi pe twategaga tapandi man wahagera umurara ayise araje arahagiye murahuye nta kintu muvuganye ahise agenda ariryamira kandi azi neza ko waje kumureba nta kintu muvuganye akigendera ahise ubwo urumva ari ubumuntu cyangwa n'ubwiyemeza mubwiyemeza ibaze gufata umuntu ukamuhamagara ngo ngwino unsange mu rugo ukaza ukahagera neza uretse gatako kanumvisha gafatika kamane stopping nongende coding nze kugashyira muri intro komeza komeza ukavikabuye mani ngewe navumikabuye ngewe Patino tuvuganye gutya gwino ari project yo gutangira iyo prank n'ibiki kandi ngewe ntabwo nagaragaza isura yanjye namaze kuba famous ndahagera n'ubundi bagahita bamvumbura ndangije ngewe mvikabuye kubona itike tapandirwa ari insazi yari insazi man arambwira ati petit mu gihe kingana n'iminota 15 ubu utarangeraho ubwo projet zanye nawe bite birangira ndavuga nti mva nta nubwo noze nahise mfata udufaranga dukera nifite ntega moto automatically ingoma kwita ingeza muza aho yabaga hari kuryanya umurara turahura sinza bore yaravuye ku cya kimoto cye arangije akivaho ansigarana ba Oramide niba ba Oramide barabara umunabe arangije agenda ariryamira rwose noneho ko kuri ubusigaye hanze bafata ibyo byose tubatina rimwe imbere nibwo agiye kuza isaha imwe ebyiri kandi mbaza ba Oramide Patino bimeze biteka ataza wenda ngo tuvugane mbundi wenda mbasha kuba nata amurara rwose arabira ati rero sinkubeshye iyo yaryamye Patino iyo yaryamye nta muntu ujya wambura umwami yibambitse nahise numirwa navuganisha ubu n'ubugome nibura urakime umuntu umwanya ntimuhuze naribi kuko ni benshi bataduhaye umwanya ntiduhuze urakima umwanya umuntu wenda ukamuvuga ati ntibyashoboka peki komeza ukore uhasoringa ariko ntago wenda nabasha kugufasha ubu ngubu ariko ufata umuntu umutwikira itike yo umutwikira umwanya w'umutwike bateva uri igiki kandi impamvu nyine usanga ejo n'ejo bundi ujye kubona umuntu ari kugwa butosho none reka nkubaza akabazo gatoya ari Patino na Regis ninde waguhemukiye kurusha undi bikakubabaza kagukora no ku mutima no kuvuga ngo Patino we yaramemukiye ku rwego rwo hejuru ahubwo Regis icyo yakoze yambwiye ijambo rikomeye cyane nyine n'ubwo risigara mu bwonko buryo ijambo n'iribi
iriye ese peti uri kubona warangezeho yabikubwiye bya rugo nshobora kuba narengereye ngo kubwo bufasha gusa hari Ufasha. byarikugize ariko yari sibo ashize nk'imyaka ingahe siri utarakora cano yawe oya nayo twe tuyifite mani twe dufite cano yacu ariko n'ubu mwari mugikora bya boro byo kuri nuzi kuri nke bya bindi bya Joma nyine ibyo boro byo twakoraga nose ntabwo dufite ya cano nyine biriya boro nyine twarakoraga mwari mwaratangiriye boro ya buri kana na buri nguni cyangwa mwari oya mukiri bikana buri nguni wapi bikana buri nguni zo twayitangiye n'ubundi dufite amazina akomeye kuri za TikTok twakoraga bya boro ngiye ko mbamenye ejo bundi nje muri bino bintu hari n'abandi batari batumenya rwose ibyo ntabwo ari itangaza nanjye sindabamenye hari n'abandi benshi batari batumenya kandi turacyafite urugendo nyine kugira ngo bazatumenye ngenda bakunda ngengeranye ndayikunda niyo mpamvu rero siriba ariko ngo niwe watizaga umurindi bari abakoboyi ngo burya sibyagiye sirimu yaricaga agakiza reka mubwire sirimu ukuntu ameze sirimu niyo mpamvu we ntamufashe nk'umwikomo cyangwa ngo ngire sirimu rwose ararengana pe hari ukuntu uri mu barara ukabona nyine pe nge kuri iyo situwasiyo sirimu ntabwo icyo namushinja kuko ngire ari sirimu na pikiji yabimbwiye kandi koko byarumvikanaga kandi natwe mu maso yacu twayirebaga hari ukuntu wajya kwegera abantu abahungu ukabona nyine reaction bagize ukahita ubona yuko nyine batakwishimiye kagenza rwose ntabwo yari atwishimiye icyo gihe ibyo ni ibintu erega amasura yanyu nta nubwo yacuruzaga noneho ngewe ku mutima bureka nkubwire none ikintu kirenze njye noneho kagenza yankorera ibyo biboro ndagenda ku mpande njya ku mpande ku mutima sinkubeye ntabwo atari kusubundi kagenza uri mu kwa regisi nawe ntagaragara ntakeneye yiti amaze kuremera nuko uri kwimana sinkubeye hari abantu bagenda mu kwaka uko abantu bakumva ngo hari ikiba buriya nukora izina uzakora izina ryawe soro uvuga ati ngewe mfite izina ryanjye gutyo n'ibyo bya kagenza ngenda bimenye ejo bundi afunguye ama TikTok wenda ubwo niko nabimenye wenda nkumva uko yitwa n'abantu benshi bagenda wenda bimeze bike bumvikana ariko reka rwose ku mutima navuga ati se kagenza utari wagira icyo yageraho niho uri rwose uri kutuvugira ngo kuvuga ngo bapeti ngo batumenyera ngo biki none watubwira abantu bakubabaje ngaho tubwira abantu nyine bagufashije abamfashije nabo abamfashije nabo kereka umunyamakuru mwiza yayobye umwuga sibyo ko n'ibindi abikora neza n'ibindi bikora neza aratasheri ahubwo ibyo bikomoje ku kibazo Zuzu yari amubajije ngo gutandukana kwa Miki na Regis ngo byaragushimishije inyungu wabigizemo ni iyi icyambere byaratugaburiye kuko ni ibintu twavuzeho cyane icya kabiri nibwo nari mbonye Regis neza ubundi ari ukuntu nyine umuntu umurwaye ariko utari wamubona neza utaribona ahantu mubagira kuko ntabwo njye nabona byuka mu gitondo ngo nze mvuga umuntu ngo gutya na gutya ubwo njyewe si ndi umunyamakuru ikindi njyewe si breaking ndabareka bagashwana nkavuga atari ko nibamara gushwana nta ribi nzabigarukaho mbimenyesha abanyarwanda mbwira abanyarwanda nyine uburyo nyine Miki atagishaka igipire gishaje nyine tuntu nk'utwo ngera n'umwinjiramo gake gake ahari turabona byibuze ari mu maboko meza nk'ubu ngubu ari mu maboko meza urumva twamuvanye mu maboko y'ibisambo tumushyira mu maboko y'umuryango tubashyira mu maboko y'umuryango kahise uri kubona ko rwose ari ahantu hazima hatekanye yabaye ngo akivayo ngo amaporoje ngo ahita atangira ngo amavyuze ngo bagira ngo ari kugura ase mwana ko babyishimiye gutandukana kwawe na Regis mbega kome erega ari umuntu ubona rwose kuko iyo urebye Miki ubona ari akantu k'akamarayika disi nyine urabyumva na Vumiliya ukabyumva hari ibintu nyine wumva ukumva na kamara uko wareba igisambo bari kumwe ukabona ni ibintu bikomeye cyane ukavuga ati mana kizamwigisha imico mibi nadiyo yari irimo ubona nyine kizamwigisha
kandi na Miki nawe arabyemera yuko ari mu maboko meza ugereranyije nayo yari arimo. none se ngana natubwiye niba aha ase Miki yahuri uratuje atekanye uraryo ukumva biramanuka cyangwa ufite depression. rero reka mbabwire kancu yaringe mwana umva mbabwire rero maze igihe narabuze ibyo nshyiraho ukumva njyewe Miki njyewe maze umwaka muri industry sibyo uri kumva ariko mu mwaka maze uravuze uti maze umwaka muri industry ariko umwaka maze nizemo ibintu byinshi namenyanyemo n'abantu benshi nahuriyemo n'ibintu byinshi uyu mwaka njyewe nari nzi kuzagira amezi 40 n'ubu nturarangira ntabwo turabimenya nturanarangira uyu mwaka nyine habayemo ibintu bibi habayemo ibintu byiza uyu mwaka turimo njye ni nawo mwaka nakundanyemo na Regis nawo mwaka twatandukaniyemo nibyo oya twakubaje ngo urumva wishimye urumva umeze neza reka mbabwire ikwepa ikibazo Miki watubajije ibibazo byinshi reka nkubaze ese Miki nyuma yo gutandukana na Regis ubu umeze neza uratuje uranajya bikamanuka cyangwa uri muri depression nese nabandi muri njye kuntu meze neza cyangwa uri kurenza ari ikiganiro yakoze aravuga ngo nta muntu kamara mu buzima bwe njyewe reka mbabwire ikintu kandi namwe mwese mubizi ko ariko kuri nta muntu kamara w'umuntu mu buzima ubura umubyeyi ubuzima bugakomeza uri kumva ziri wabyumvishe oya tujye tuba tujye tukizanya ongera ugasubiramo rano nta muntu kamara mu buzima bw'umuntu soki nombaje kino kibazo reka nanjye nkubaze ufite aba ex bangahe sunze umubare aha nubwo utazi umubare sarabo mwabaga muri kumwe ni nk'abana ariko da ni nk'abana abantu batumva ko ari benshi ni nk'abana abantu batumva ko ari benshi ngo arabo ngo wari kumwe nabo ngo wategeze ko muzatandukana ukumva ngo uzahita upfa ahubwo nta nubwo numva ko tuzanatandukana ndetse si mwatandukanye ubuzima bugakomeza ukabona wari waranayobye n'ubu mfite undi kandi mwatandukana ubuzima bugakomeza oya we ntabwo twatandukana ngo bukomeze ibyo ni ibyo uvuga kuko muri kumwe oya si ibyo cyuko turi kumwe ubuse wabwira Zuzu ngo yatandukana n'umuvandimwe ngo ubuzima bugakomeza yewe mba mbabwire ubu ntabwo nabyumva nta n'umwe wabyumva ndashaka kubabwira ko njye nanabibwira abantu banabyumva njye sinanga Regis nta kibazo mfitanye nawe ukumva njyewe nuzuza umwaka muri industry urumva ninde muntu ufite amaheko ni pazo man nibazuza uri kumva nase Miki utararenga aho ngaho ubu ngubu Regis aje kavuga ati Miki ndabizi nawe ukoreye amakosa menshi atandukanye ariko ndagira ngo nkumenyeshe yuko ubu ngubu rwose amakosa nyicuza na nihana ese wanyemerera twende tukakundana wabyemera rero reka nkubwire buri nguni ndabizi hano bari kuri kodinga pe uretse gato gusubiza icyo kibazo genda gake icyo kibazo gisubize witonze usiremo ubwenge oya njye mva mubwire ushyiremo ubwenge yamureke uri kumva usiremo ubwenge jyamo ubwenge Regis yanyiciye nta kosa mureda ryadanje muri make nta nikosa ryabaye ni twa tuntu tuza turabo gukundana byashoboka kongera gukundana byashoboka why not se bitashoboka nagusubije ese aje kubwira ngo Miki ndabizi nawukoshereje ukorera amakosa menshi ayanturutseho n'ataranturutseho ese
wambabariye ko mbyicuza wanyemerera twese tugakundana wabyemera kuri phone yawe hari akantu mba mubwire namenye igisubizo muri icyo gihe ari kubimbwiramo rwose ipine ryawe noneho ribaye rishyashya ako mani soti ndakwiyamye siwe navugaga urumva ni Regis ndamwubaha kubera ko nuzuza umwaka muri industry ngewe naramwiyamagare ndamushimira ndamubwira ati warakoze kwinjiza mu murongo w'akazi ukankundisha abantu ukanyigisha no gukora mani nese kuki umuntu awukoreye ibyo ngibyo amwituye dusangize ku kiganiro wamuganirije wuzuza umwaka muri industry dusangize ku kiganiro mwaganiriye wuzuza umwaka muri industry uho gake byibuza tunyuremo muri make oya njye naramuhamagaye hari saa 7 z'ijoro ahari kubera ko nari ndi gupostinga uri kumva nako nari ndi gushimira abantu bose bamfashije naranabapostinze Soti nawe naragushimiye Sirimu naragushimiye nubwo utaruhara ariko mu bantu nashimiye nawe urimo mubereye narabibonye ariko nabimweretse uri kumva Soti buriya mu buzima habaho ibibazo umuntu akagirana n'undi bibazo sibyo ariko buriya ntabwo babikuyeho ineza yakugiriye nitukajya dufata ibintu bibi ngo tubirutishe ibyiza hashobora kuba harabayeho ikosa tugashyira hanze ibyo tutagombaga gushyira hanze kubera imijinya yo ku mpande zombi ariko ntabwo bivuze ko turi abanzi uri kumva ntibivuze ko tutahura ngo dusuhuzane ntibivuze ko tutasurana njye ndashaka ngo ibintu mbivugeho bwa nyuma mani binarangire ubu iki kiganiro muri bubone kuri Sample TV ndetse no kuri Slim Jesus nicyo kiganiro cya nyuma Mika akoze avuga kuri Regis sibyo nta kintu cya mbere nkoze nyiva hari ahantu mvuye uri kumva nta kintu kibi yankoreye uriya muhungu n'umwana mwiza uri kumva bitewe nuko nge muzi ku giti cyanjye ntabwo ndi bujye kubaha details z'ubwiza bwe bumenya na nyirabwo tugende ku magambo uri kutubwira ubwo ntabwo wasanga ari we mwana mubi udashobotse ureka navuge ntuke mu ijambo ureke mvuge sibyo ngiye kubwira ngo ureke mvuge ntuce mu ijambo ikindi kintu nakubwira yaba Soti yaba Sirimu bazi ibyo wowe utazi sibyo Soti ndabeshya ntabwo ubeshya erega nawe tubizi twe tutabizi nyine twe tutabizi tubwira ntabwo njya kubabwira ibyanjye nawe kuko abenshi ntabwo bibareba uri kumva gusa ikintu nababwira cyo munakimenye uriya musore n'umwana mwiza ntari birye ubanjye nawe twarabonye bitagishoboka tukabihagarika nta nka twaciye amabere nta gikuba cyacitse abantu bakuru twese ariko mwaje utengushya abafana kuki mwumva ko tugomba gushimisha amarangamutima yanyu ayaca atishimye twebwe tuzira pranka twarazikunda nako sorry uriya rukundo rwanyu twararukundaga cyane twararukundaga urumva twararukundaga turufana turabasubscribinga mugira abasubscribers 50,000 wowe Miki uvuye ku subscribers 0 ujya ku 50 dukurikiranye urukundo rwanyu na Jaden nako na kapiteni none ubu ngubu tuvugana mwazo utengushye mutera kwitana ibipinde bishaje ese koko agusabye imbabazi wabyemera ahubwo se reka nkubaze ikibazo cyangwa ni wowe udashobotse reka nkubaze ikibazo uri kumva wowe n'umufana wawe muramutse mushwanye yesaba shwara abafana udatuma mvuga ibitari ngombwa rero wijya kugira ibiki bitari ngombwa nyenye nashwara umufana ikintu nakubwira bivuge oya ikintu navuga ni kimwe nta kibazo na kimwe
Kuba bitugize icyaha bivuga. ako Miki ntabwo tugufata ku mutwe ntabwo tugufata ku mutwe ngo utabivuga jewe n'umufana twapfa iki nyese hari umufana nibwo twapfa iki oya shaka kwera kubikiye nk'amabanga y'ibyo wakoze ndamwasohotse Ese n'umufana wakoze iki basi? oya muri nguni wivugira muri Miki reka Miki avuga yego Miki kuki mwana Tuba bivuga. reka ngiye ikintu mbabwira sibyo yego njyewe sinshaka umuntu uzajya wumva njyewe na Jayden cyangwa Regis cyangwa Kwizera ko dufitanye ikibazo tumeze neza tumeranye neza anyeneye muri projet murambivuga 100% nzahaboneka kuko izina Miki 99% niwe wangize Miki abandi bose bari muri rimwe ntabwo cyane n'icyo kwijana nano usa niwe wakuzanye muri kariyeri abandi bose bikubiye muri rimwe oya buri umuntu kasoti nagora yafashe ukuboko bwa mbere akakuzana muri kariyeri uwo muntu agakwiye kumuha vye mubwira impamvu muze ngo abandi bikubiye muri rimwe sibyo bunduki yamfashe ukuboko anjyana kwakira ngeze kwakira ukubitaneyo na Regis igisenyi ubwo urumva bunduka kwiye nka kangahe bunduki oya makosa afite muri iyi minsi ni 0 n'igice cy'umurango oya si wigendera ku makosa afite aka kanya okay ukeneye ko mbivugaho nabusha ibyo kuri codinga ndakwiyamye na makuru ngwaye inguni babuze umuntu n'ubwo bafata akaboko ngo abajyane ngo kwa nuza wowe okay ngacece kwereka mbivugeho basi sibyo cyane njyewe bwa mbere njya gutekereza ibintu bya sinema njye nahuriye mu mujyi n'umujama bita Shema hariya umuntu uza abantu bazi muri Sambusa Harari dusobanure n'ukuntu umukada yaje kwinjiramo kandi ibyo ngiye gusobanurira n'umukada nawe yinjiyemo se nese buri ngo numvugiramo iyi live ndayikuraho ndikubaza uri kumva rataso buri ngo utabundaza njye nahuriye mu mujyi n'umuhungu bita Shema arambwira ngo ibintu bya filime byakubera yabanaga n'umukada bikumva Reka mucambuze. Turahura umukada amuza na Dani Dani wabanaga na Socrate Socrate amuza na Bunduki wabaje kuzamo bangahe ubara nyamara ubare amaze kuzamo bane abanga ntago bamuje mu buryo bwo kujya muri filime bw'ubushuti kwa kundi musohokera ahantu nyine nabyo turi kuvuga Miki uri kumva turi kuvuga no turi umukobwa Miki kugira ngo abe Miki ubu tuvugana amani shake boro wabireka ubuye buretse gato buri ngo buretse twumve we ngura shawe kubakupara kandi badi minota yazirazamo uri kumva turi Midnight Socrate yabwiye Bunduki ngo uyu mwana akunda filime ati noneho cyane afana Kiramani Midnight Bunduki aramubwira ati njyewe naribi namuhuza na Kiramani akamusuhuza nimba mufana Bunduki anjyana kwa Kiramani kuri team Kiramani arambaza ukunda gukina mani Kiramani n'umwana mwiza pe ndamubwira ndabikunda bari kuri terena bansaba araba none nabonye nsabi numva amaguru aratitiye by the way naramufanaga numvisha nyine inzozi zanjye zibaye impamo kubona bari abantu bose noneho Kirabarambwiye ngo genda ukinane na Nsabi oh my god ku munsi wa mbere na video narabibonye warayipostinze muhurira ku rundi ejo ni man numvishe bitaba nakinnye ndi gutitira amaguru naye nambaye n'inkweto ndende ndavuga mbona yanuza irasohotse nkajya mora nandikira Kira kuri WhatsApp nzagaruka gukina ryayo namutesheje umutwe aramamagara ngaruka gukina tuba tugiye Gisenyi mitanjya muno muri team cyagiye duhura wari umunsi wa kangaho ukinnye cyagiye duhura wari nk'umunsi wa gatatu yego utarajya no ku Gisenyi ubwo twamenyanye mbere yuko namenyana na Regis Igo oyanye mu kwa mbere Giye twamenyanye ni imitsi ya mbere wari ugeze kwa Kira ndabyibuka nahise nanagukungutamo views yego twamenyanye rwose tutaramenya uri kumva Kira mukunguta rero nyihura nta Regis
twakoranye boro za mbere z'umuturanyi zarakoze kandi ikindi twazikoranye dukundana ariko tutarabishyira hanze. Mitsutsu yaje kuza amate shida ubwo se baza kuba bangahe? ese wowe isoti bite mwabazera mutubari nese Mitsutsu nawe twarakoranye wabivuze tukubizi bivuge. ese rata Miki mu rugendo rwawe agapromota afitemo kangahe kwijana? Ikibazo gikomeye cyane. Bantu tuzi humeka usubize watekereje nyamuneka ari kuri coding. It's umutima. Wavuze ngo 99.9% tubihereje JD. Biriya byo nivugiraga man nivugiraga uko abantu benshi bamfashije. Okay, ngaho tanga amanota none utabereye. Wibuke abantu bose bajya bagufasha. Utanagendeye kuvuga ngo ntago wavuga ngo runaka ngo nabi kuko ngo mwatandukanye wowe nugire uruhane rumwe ubogamiraho. Reka nkubwire Bunduki we namuha 50% kuko niwe muntu wafashe inzozi zanjye zigira imama. 50%. Niwe muntu nyine wanyinjije ahantu numvaga bitakunda nsanga umuhanda yarawushije namyobo naki. Sibyo? Jaydeni oya abandi bose bakubiye muri ibyo mu mbabarire. aho nyumvise usumba urumva ubutanza amanota agumuhaye kangahe kuri twakubashije nta muntu ujya guha amanota buri wese yaramfashije kandi abona aga umuhaye kangahe ariko hari abantu b'ingenzi nk'abakira sindabumvaho dadi nagabaho yaramfashije. Abantu bose bazi ko n'abapostinze kuri stat yanjye bose baramfashije kandi buri wese yagize mu ruhari mu mwaka maze muri industry barabizi ko mbashimira cyane. Gusa umuntu njya nshikirizaho cyane buriya Bunduki ni umuntu w'ingenzi kuri nge kuko nyine umuntu afashe ibintu natekerezaga ko bitaba abihindura ibyanyabyo. Agapromota afite kangahe? Agapromota ntago najya kuvuga ngo afite amanota ngahe gusa ngiye kukubwira ikintu ntacyavuze mu rugendo rwawe. Ese wareka nkavuga man nabazaga nyamuneka. Aga ni umuntu w'ingenzi mu buzima bwanjye uri kumva yewe anasobanuye byinshi mu buzima bwanjye uri kumva. Hari igihe man borose mbabarira ubundi igisobanuro cyiza ni iki cya agapromo. Reka mbwira igisobanuro uri kumva. Hari igihe umuntu aza mu gihe cya nyacyo kwa kuno watobokesheje ubona ipire ryawe ryatobotse ukabona nuko rigomba kugira icyo risimburwaho kwa kuno waraburije uri ahantu bose amapire yose yatobotse ukavuga ati mana nabigenza nti ukajya kubona ya mana itabarira kwa tunyamaswa dutoya ukajya kubona isi izana indi pire rishyashya utazi ngo umutekinisiye cyangwa umukarisha avuye. Gusa ngewe ikintu nzi neza nashidikanyaho nahamya n'amaguru yanjye niyo umuntu yambyutsa ninjoro nge nuko nzi ko mukunda aga nta kindi. Miki hari ikibazo nabitsa nzakikubaza twongeye guhura mu kiganiro ariko n'ubu n'ikiganiro duhuriyemo. Nta kiganiro wanyatse ariko oya nyine nzavuga nzakikubaza twongeye guhuriramo nyuma ya kiriya gihe ngiye kukubaza kandi ukisubiza udaciye ku ruhande. Turi hano Tekira hari bore ya vlog mwari murimo murakora muri kubazanya ibibazo we na Regis bya Arjani Truki things like that. Wari kutubaza no hari ikibazo nakubajije nakubaza ngo byasaba iki kugira ngo ube mu buzima budafite Regis. Igisubizo wansubije urakibuka? Ntago kibuka. Waransubije ngo byasaba yuko uva muri kariyeri ya sinema mu bintu byose urimo byose ukabireka ariko ukabona Regis. Ako kabora abantu benshi baragakase barakanyoherereza
abantu bakanyoreje ari nk'abantu nka 20. Ubu ngubu uri mu buzima budafite regisi ubaye hute? Reka nkusubize. Uretse gato kunsubira. Gende gakeya. Nyamuneka. Humeka. Oya reka nese nundi ne wakimbaje. Injizu umva reka musubize. Yego. Njyewe n'amaguru yanjye abiri. Nta munsi n'umwe. So tumbaje kino kibazo urabi uzigisumani nakuru utazi sirimu nakuru utazi. Nta munsi n'umwe njyewe nigeze nifuza kuba mu buzima budafite regisi. Niwe wanyikuriye mu buzima bwe kandi arambwira ngo yangize umuntu munini ninkomeze nkore nta nubwo anyifuriza guhagarara. Njyewe icyifuzo cyanjye nifuzaga nahora mvuga njye nifuzaga ko nta na rimwe tuzashwana ari njye biturutseho kandi koko nta n'ibyandurutseho. Ugiye umuntu anyibwire ngo nakugize umuntu munini komeza life yawe urumva nyine we yumvaga ko ibyo yamfashije ari cyo gihe ngo nanjye ni pape ni mama. Yego. Ukumva gihe njye nabigusubije numva ariyo marangamutima yanjye koko nabisubiramo ko kiragiye aribwo nabyumvaga ako ntabwo numvaga ibintu byacu nta garanti. None se yaje kuba igipine se nyine muri make mani umva Ipine ntabwo ari we yavugaga. Ipine ntabwo ari we yavugaga. Ipine ntabwo ari we yavugaga. Abanyamakuru nimwe muzamura ibintu mugatuma bigeraho byabitakageze. None se ega tubariza abanyarwanda ntabwo twe twibariza. Niwe nigeze mvuga kuriya kari akantu